Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezwaho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Turashima Imana kuri iki cyumweru tariki ya 30 kwezi kwa 8 2020. Turabahaye ikaze mwese ku ijambo ry'Imana kandi turabifurije imigisha yose Imana yaduhaye muri Kristo Yesu. Turabakunda kandi tukomeza kubana namwe mu kubasengera no mu gusaba Imana kugira ngo isohoze amasezerano yayo kuri mwe. Rero mwakire ijambo ry'Imana n'umutima wizera kandi umutima wishimira Imana, umutima ukingukiye umwuka w'Imana kugira ngo akomeze gukora imirimo ye muri twe. Rero turabasuje mu izina rya Yesu kandi turizera yuko Imana igiye duha umugisha mu ijambo ryayo. Tudatinze rero tugira twumva ijambo ry'Imana. Rero ijambo ry'Imana uyu munsi rirakubwira ngo nturi wenyine. Ijambo ry'Imana uyu munsi rirakubwira ngo nturi wenyine, riraguhumurije kubera ko muri iyi si ya none hari ikintu gikomeye ukwiye kumenya kiranga iyi si ya none. Mu Gifaransa bavuga ngo la société moderne est devenue universelle, mais de plus en plus divisée, fragmentée. Ngo abantu b'iki gihe cya none mu isi ya none bagenda baba nka société imwe rukumbi mu mahanga yose kubera ikoranabuhanga, kubera internet. Bavuga ko isi iragenda iba nk'umudugudu, ikintu kiba mu gace kamwe k'isi muri ako kanya kimenyekana mu kindi gice cy'isi. Ni ukuvuga ngo rero kuvaho isi yateye imbere mu itumanaho, cyane cyane kuvaho internet yaziye, iki kinyenjana turimo cya 21 cyinjije isi mu rundi rwego, kandi itumanaho ryatumye ubuzima bw'abatuye isi buhinduka mu buryo bidasubirwaho. Niyo bavuga ngo le monde est devenu un village planétaire. Mu isi yabaye nk'umudugudu. Niyo mpamvu ubona akantu kamwe kaba mu gace k'isi muri ako kanya mu mwanya muto kakaba kamenyekanye ku isi yose binyuze ku mbuga nkoranyambaga kubera internet yazanye mu byerekeye ubuzima bw'abantu muri isi. Ariko rero kandi ngo nubwo isi yaba imeze nk'umudugudu, kubera itumanaho abantu bagasa naho babana hamwe mu mudugudu umwe, hari ingaruka nziza n'ingaruka mbi. Ingaruka nziza nuko abantu barushizaho kuvugana mu buryo bwihuse, amakuru aragenda mu buryo bwihuse, kuko biravugwa ko turi muri ibyo bita digital era, l'ère digitale. Turi mu bihe by'itumanaho ikomeye aho amakuru agenda vuba yihuta. Nous sommes à l'heure de la surinformation, mu buryo amakuru agenda mu buryo umuntu aba informé n'ibirenze kuba informé. Murumva ko n'ibinyoma nabyo birihuta nabyo, cyangwa ibihuha kugenda biva mu gace kamwe k'isi bigenda mu kandi gace. Na niyo mpamvu abantu bakwiye kwitonda no kushishoza ku bintu bivugwa ku isi mu gihe turimo, kubera yuko itumanaho rijyana amakuru yo n'amakuru atariyo. Birasaba rero ko umuntu yitonda agashishoza ntapfe kumira bunguri ibinyura byose kuri internet. Urumva rero yuko nkuko nabivuze kare yuko société ya kino gihe iraba universelle, bifite ingaruka nabyo mu buryo bwiza n'uburyo bubi. Uburyo bwiza nabuvuze nuko amakuru ararerekanwa vuba vuba, ariko ikindi kibazo nuko nubwo abantu basa naho babaye mu mudugudu umwe muri iyi si,
ariko hari ikibazo nuko umuntu arushizaho kuba nyamwigendaho. Ni ukuvuga ngo hariho indangagaciro zari zigize za sosiyete turimo kandi turagenda tuzibona zihinduka. Indangagaciro zari zihari n'izihe? Nuko mbere yuko isi igera muri iyi situation turimo yitumanaho ryahinduye imiterere y'ibintu byose n'ubuzima bw'abantu, hari ibintu by'indangagaciro bigenda bivaho buhoro buhoro. Kuko mbere sosiyete za kera, iyo bita les sociétés traditionnelles, harimo indangagaciro zituma umuntu mbere na mbere abari uwa sosiyete. Uvuga ngo ubuzima bw'umuryango bwari bukomeye. Abagize umuryango ni ukuvuga ngo ababyeyi, abana n'umuryango wagutse, ba sogokuru, nyogokuru, ba nyokorume wawe n'abandi. Ni ukuvuga ngo umuryango mugari wari ufite imbaraga mu buryo n'ubwo umuntu yabaga ari umuntu afite identité ye, ariko cyane cyane identité ye yabonekaga muri sosiyete. Umuntu yabaga icyo sosiyete arimo iri. Niyo mpamvu wabonaga n'ubwo umwana yapfusha ababyeyi, ntabwo ubupfubyi bwe bwari bukomeye cyane kubamwo, kubera yuko yahitaga afatwa en charge na sosiyete, cyane cyane binyuze mu muryango we mugari. Ariko uyu munsi iyo ndangagaciro igenda itakara, aho usanga umuntu asigaye ari nyamwigendaho, mu buryo n'imiryango igikomeye kuri izo ndangagaciro igenda nayo ku munsi igenda ihura n'izo mbaraga zo gusenya imiryango, aho umuntu asiga ari wenyine, aricyo bita mu Gifaransa individualisme. Ibyo byatangiye kera muri ziriya sosiyete z'iburengerazuba, aribwo Burayi na za Amerika na za Canada hariya. Hanyuma ibyo rero biragenda bifata n'ibindi bihugu byose, aho individualisme, kuba nyamwigendaho, bigenda bisimbura imbaraga z'umuryango, imbaraga z'ubufatanye muri sosiyete. Ibyo rero ni ingaruka zihari. C'est une révolution négative iriyo iraba, impinduka itameze neza, kubera yuko Imana mu ijambo ryayo ivuga igihe cyose umuntu ko imubona hagati y'umuryango, imubona ari mu muryango, umuryango ukamushyigikira nawe ugashigikira umuryango. Ni ukuvuga ngo icyo kintu kiragenda kibura, kandi iyo ni indangagaciro, c'est une valeur iragenda itakara. Niyo mpamvu rero iri jambo rije mu gihe nk'iki, aho umwana w'umuntu aragenda aba abona ko nubwo ari muri sosiyete igizwe n'abantu nkawe, ariko inkingi zari zihari kera zigize sosiyete zo zagenda zikubitwa hasi n'izo mbaraga za mondialisation, n'izo mbaraga zigenda zifata amahanga, zigenda ziyagira nk'ikintu kimwe. Nibyo bita la fin des identités nationales. Ni ukuvuga ngo hariho ibintu byarangaga buri shyanga biro biragenda bivaho kubera izi mbaraga zitumanaho. Kandi itumanaho ryaravudutse cyane, ariko ntago ryasize inyuma ingendo. Uretse iki gihe cy'icyorezo cya corona cyatumye ingendo zihagarara, ariko isi yarigeze ahantu aho ibyo bintu bibiri biro birahindura isura y'isi yacu. Icya mbere ni iterambere mu itumanaho kubera internet, hanyuma ikindi cya kabiri ni ingendo kera zafataga amezi n'imyaka. Nibuka mu mateka bivugwa yuko umu explorateur yitwa David Livingstone ari we yaje nyuma akagera muri ibihugu byacu bya Afrika yacu, Afrika centrale tuvuge, haba za Congo cyangwa Afrika y'Iburasirazuba turimo, nuvuga Rwanda, Burundi na Tanzania, hariya za Kenya, za hehe. Nuvuga ngo uriya David Livingstone muri ziriya ngendo ze zo kuvumbura amasi atarazwi icyo gihe, ngo urwandiko yandikira mu Bwongereza iwabo ababwira amakuru ye, ngo rwageraga mu Bwongereza hashize nk'imyaka 2. Urumva rero kugira ngo amakuru y'umuntu kuvaho ayatangiye azagere aho ajya bigafata imyaka 2.
urumva rero ko ibintu byinshi biba byarahindutse. Nashaka kubabwira gusa ko isi ya none itandukanye cyane n'isi y'icyo gihe. Rero uyu munsi rero ntabwo bisaba n'isaha kugira ngo amakuru yawe wowe uri mu gace runaka k'isi kugira ngo amenywe n'undi ari mu kandi gace k'isi. Ni akanya gato gusa upfa gukanda ku gikoresho cyawe ufite cy'itumanaho, yaba telefone igendanwa, yaba iPad, hanyuma ako kanya cyangwa computer yawe, mudasobwa, ufite internet, ako kanya bikaba byamaze kugera ku yindi mpera y'isi. Ibyo rero byazanye rero impinduka ikomeye cyane mu buryo bwiza no mu buryo bubi. Ikindi nacyo ni byerekeye ingendo. Murumva ko ingendo zafataga amezi n'amezi kugira ngo umuntu azagere aho ajya, ariko uyu munsi mu masaha make gusa ukoresheje indege uba wageze kure mu kindi gice cy'isi. Bivuga ngo rero ibyo bintu bibiri, itumanaho n'ingendo, bisigaye byihuta cyane uretse ibi bihe gusa bya corona ku byerekeye ingendo, ariko murumva ko byahinduye ishusho y'isi mu buryo rero nta gihugu na kimwe cyavuga ngo kizafungwa gikomere ku mucyo wacyo, ntuzigere uhungabanywa cyangwa wakira ibindi bijyanye n'indi mico y'ahandi ngo umuco ube preserve. Ni ukuvuga ngo uyu munsi hariho kwinjiranamo kw'imico y'abantu batuye ku isi, kwinjiranamo ku miterere y'ubuzima bwabo, kubera ibyo bintu bibiri twavuze, itumanaho, internet n'ingendo rero zisigaye zoroshye kubera indege zisa yigenda zihuza ibihugu n'ibindi, no kubera za gari ya moshi zihuta zagiye noneho zikorwa mu buryo ibi byose byatumye ubuzima bw'abantu buhinduka, bigasa naho abantu babaye nk'umuryango umwe ku isi. Ariko ibyo rero hahise havuka n'ikinyuranyo cyabyo, umuntu yarushize kuba nyamwigendaho. Wenda muri Afrika yacu haracyari akantu keza k'indangagaciro y'uko umuntu yiyumva mu muryango, muri sosiyete, ariko biriho biragenda bihinduka kubera uwo muvuduko w'impinduka uri uraza, aho umuntu noneho asigaye yisanga ari mu isi y'abantu benshi, miliyari zisaga 7, ariko kandi mu bibazo bye akaba ari wenyine. Uyu munsi rero Imana irakubwira ngo nturi wenyine, nubwo wumva mu mutima wawe ko uri wenyine. Ibyo bita solitude. Ni ukuvuga ngo individualisme biraba, kuba nyamugendaho biratuma umuntu yumva ari wenyine mu buzima bwe. Cyane cyane ibyo ni ibintu bikaze cyane muri bihugu by'Uburayi, ibihugu by'Iburengerazuba, ariko biriho biraza no mu bindi bihugu byo ku isi, naho iwacu muri Afrika naho biriho biragenda biza. Niyo mpamvu tukwiye kumenya yuko hagati y'abandi basa naho ibyawe batabyitaho, aho umuntu agenda yumva ko ari wenyine, yahuye cyane cyane n'ibibazo cyangwa mu buzima bwe kumva ko ari wenyine kandi ari mu bandi, Imana irakubwira ngo ntabwo uri wenyine. Muri izo miliyari zirenga 7 tuyisi, ndakuzi mu izina. Nicyo dushaka kumva rero uyu munsi, Imana ikubwira ngo humura ntabwo uri wenyine. Reka dusome vuba twihuta muri Yesaya ibice 43 ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 2. Ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isirayeli aravuga ati, witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, uwera wa Isirayeli, umukiza wawe. Hano Imana iravuga ku byerekeye Isirayeli, yuko Imana iri kumwe na Isirayeli, kandi yuko ibyo Isirayeli izanyuramo byose Imana izaba iri kumwe na Isirayeli. Hano Imana iravuga imigezi itembana, iravuga n'umuriro n'ibirimi by'umuriro. Ibyo bintu byombi iyo usomye Bibiliya bigaragaza imbaraga za Satani mu bigeragezo ishumurira abana b'abantu, nk'uko umuntu yagushumiraho imbwa ngo zikurye. Bibiliya iravuga ngo
si l'ennemi vient contre vous comme un fleuve, l'esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Muri Yesaya aravuga ngo umwanzi naza nk'uruzi rutemba ngo kugira ngo rugutembane ngo umwuka w'iteka ngo azirukana umwanzi, ngo nubwo umwanzi yaza nk'uruzi rutemba kugira ngo umwanzi agutembane n'imbaraga ze mbi z'ubugome, ngo umwuka w'iteka azamwirukana. Hano urabona ko Bibiliya iravuga rero ko uruzi rutemba n'imbaraga z'umwijima ziza mu buryo bw'ibigeragezo. Hanyuma umuriro nawo murabizi, muribuka inkuru za Shadrach, Meshach, Abednego, ukuntu Nebukadinezari yategetse babajugunya mu muriro utazima kubera ko banze kuramya igishushanyo cye. Murumva yuko umuriro nawo ni ikigeragezo, n'ibigeragezo umuntu ahura nabyo, Satani akaba yishe inyuma y'ibyo bigeragezo. Fata rero ko uruzi rutemba n'umuriro n'ibirimi byawo Bibiliya ibifata mu buryo kigereranyo nk'ibigeragezo bishyikira umwana w'umuntu, cyane cyane wizera Imana, kugira ngo abashe kuva kuri iyo mana. Imana yakubwira rero nk'uko yabwiye Isirayeli ngo witinya ndi kumwe nawe, ngo nubwo wanyura mu muriro ibirimi byaho ntacyo bizagutwara, ngo nubwo wahura n'uruzi rutemba rukaza rukugana nka kure za tsunami twabonye muri za Amerika, zigatembana imigi, zigatembana abantu bagapfa, imigi yose aho yari iri ntongere kuyibona. Satani naza nk'uruzi, Bibiliya irakubwira ngo witinya, Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Cyane cyane muri ibi bihe by'ibigeragezo bikomeye bikaze, ubaka kwizera kwawe mu Mana nzima, yuko nubwo Satani yaza nk'uruzi ntabwo azagutembana, nubwo Satani yaza nk'umuriro ibirimi byawo Yesu azabihagarika, nk'uko yabikoze muri rya tanuru rya kumuriro rya Nebukadinezari, aho abakozi b'Imana Shadrach, Meshach, Abednego bari barimo ariko bakavamo ari bazima. Haleluya. Kuko Yesu bamusanze muri uwo muriro, kugeza aho umwami avuga ati nitwajugunye abantu batatu ariko ndabona ari bane. Haleluya. Ngo ariko ngo wakane ngo afite ishusho y'umwana w'Imana. Yari Yesu, yari muri uwo muriro kugira ngo ahagarike ubukana bwayo, ahagarike amakare y'umuriro, kugira ngo bigaragaze yuko uwizera Imana aho yanyura hose, ibyo yanyuramo byose, umwami Yesu aba ari kumwe nawe. Reka dusome rero muri Yosuwa igice cya mbere ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 6. Haravuga ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Murumva, Imana yagendanye na Mose nubwo Mose yaratakiriho, ariko Imana yo ntabwo yagiye. Imana ntabwo ipfa, Imana ntabwo ipfana nabigendana nabo. Ni Imana y'ibinyenjana byose, ni Imana y'urungano rwose. C'est le Dieu des générations. Ngo nk'uko nagendanye na Mose, warabibonye Yosuwa wari umugaragu wa Mose, wabonye ukuntu nagendanye na Mose, wabonye imbaraga zanjye neretse Mose. Ngo rero nk'uko nagendanye na Mose, ngo nawe nzagendana nawe, ndi kumwe nawe, sinzaguhana. Haleluya. Sinzakureka. Aya ni amagambo nawe ukwiye kubakaho ibyiringiro byawe. Ntabwo Imana yagendanye gusa n'abariya usoma muri Bibiliya. Imana uno munsi irakubwira ngo witinya, irakubwira ngo witinya, irakubwira ngo nturi wenyine, ndi kumwe nawe. Nimba waranyizeye, nimba ibyiringiro byawe biri muri je, Imana irakubwira ngo witinya, nkuko nabanye na Mose, nabanye na Yosuwa, nawe ndi kumwe nawe, sinzakureka, sinzaguhana, zaba ndi kumwe nawe. Nubwo wanyura mu muriro ntabwo uzashya, ibirimi byawo ntacyo bizagutwara. Nubwo uruzi rwatemba n'imbaraga, uruzi rw'ibigeragezo ntabwo ruzagutembana, kuko ugende kumwe nawe. Haleluya. Iyo usomye rero ijambo ry'Imana urabona neza yuko Imana ari Imana yo kwizerwa. Usomye no muri Yesaya ibice 41 ku murongo wa 10, naho nyine hari iby'Imana itubwira byadukomeza muri iki gihe aho isi igenda igira abantu buhoro buhoro kuba abanyamugendaho, aho umuntu aburo yatabaza kubera ko umuntu wese ahanganye n'ibibazo bye mu buzima arimo. Yesaya ibice 41 ku murongo wa 10 haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe,
ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Ngo ntutinye ndi kumwe nawe, ntukihebe. Mwene data, hari ibintu byinshi byihebesha abantu muri iki gihe turimo. Abantu benshi bariho baratakaza akazi, abantu benshi business ntizikigenda, abantu benshi akazi karafunzwe kubera ingaruka z'iyi corona virus. Na mbere yaho isi igenda iba isi igoye kubamo. Hari imbaraga zigenda ziganisha isi mu bundi buzima. Nta muntu n'umwe yahagarika amateka mu bisobanuro byayo. Amateka aragenda. Amateka ntabwo ari statique, amateka ari dynamique, aragenda. Nta muntu azi ejo icyo ihatse, ariko Imana irakubwira ngo ndi Alpha na Omega, ni itangiriro n'iherezo. Mvuga ibyiherezo kubera mu itangiriro. Imana irakubwira ngo witinya, ntugire ubwoba, witinya, wikwiheba, ndi kumwe nawe. Ni jyewe Alpha na Omega, itangiriro n'iherezo. Uyu munsi rero umuntu atiringira Imana, hari ibintu byinshi muri iyi si bishobora kumwihebesha. Tumva amakuru ko mu bihugu bimwe na bimwe nko muri Zaburi na Hehe abantu bagezaho barengerwa, noneho bakagira ibibazo mu mutwe. Abandi iyo bikomeje bariyahura kubera ko batazi Imana, kubera ko Satani arabihebesha, bakabona ejo hazaza nta kintu cyiza bahabona, kubera yuko isi niko imeze, uko niko iragenda isi ifata umuvuduko wo kugenda abantu bibakomerana. Ariko ijambo ry'Imana ntago rihinduka. Isi irahinduka, ijambo ry'Imana ntirihinduka. Isi irahinduka, amasezerano y'Imana ntabwo ahinduka. Abantu bose bayiringiye babonye ko ari Imana yo kwizerwa. Reka rero dusomere no mu Isezerano Rishya iby'Imana ivuga. Iyo dusomye muri Yohana ibice 10 ku murongo wa 26 na 30 haravuga ibikurikira: ariko ntimwizera kuko mutari abo mu ntama zanjye. Uwo ni Yesu avuga. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi nta uzazivuvunura mu kuboko kwanjye. Data wazimpaye aruta bose, nta ubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa Data. Jyewe na Data turi umwe. Aya ni amagambo Yesu yabwiye abayuda bo mu gihe cye bari banze kwizera uwo ari we. Hanyuma aravuga ngo impamvu mutizera ntago muri abo mu ntama zanjye. Intama zanjye ndazizi, nazo zirazi ijwi ryanjye, zirankurikira. Kandi si ibyo gusa, ngo ziri mu kuboko kwanjye, ngo nta uzazivuvunura mu kuboko kwanjye, nta uzazikura by force mu kuboko kwanjye, kubera kuboko kwanjye kurakomeye. Icyo mfashe mu kuboko Satani ntashobora kugikura mu kuboko kwanjye. Icyo mfashe mu kuboko nta kintu na kimwe, yaba les circonstances, yaba ibihe bishira ibindi, nta gihe na kimwe cyaba kibi cyaba cyiza gishobora gukura icyo nashize mu kuboko kwanjye. None ngo intama zanjye ziri mu kuboko kwanjye, nta ushobora kuzivunura mu kuboko kwanjye, nta ushobora kuzikura mu kuboko kwanjye. Rero Yesu Kristo agufite mu kuboko kwe. Ntutinye, komeza kwizera, komeza kumuhanga amaso, komeza kumwiringira. Ari kumwe nawe nubwo amaso y'umubiri atakubona, ariko menya ko Yesu muri kumwe. Haleluya. Uri intama ye, yaragucunguye, arakuzi mu izina. Haleluya. Kandi ntabwo azigera agutererana, ntabwo azakureka kubera ko yagushize mu kuboko kwe. Niyo mpamvu udashobora kuva mu kuboko kwe. Haleluya. Satani nubwo yagira gute, ni ubwo bagutera gusa, ariko menya ko Yesu muri kumwe. Kandi si ibyo gusa, ngo yaguhaye ubugingo buhoraho. Reka rero dusome no muri Luka ibice 12 ku murongo wa 7. Turiho turasatira gusoza ubutumwa bw'uno munsi. Bumbura Bibiliya yawe muri Luka ibice 12 ku murongo wa 7. Haravuga aya magambo akurikira: ndetse n'umusatsi wo ku mitwe yanyu wose warabazwe. Ntimutinye rero kuko muruta ibishwi byinshi. Hano Yesu ari aravuga abigishwa be nubwo bahura n'ibigeragezo, ngo nibatinye, ngo nibatinye abantu n'ibikangisho byabo, nibatinye ibigeragezo, ngo kubera yuko ngo baruta ibishwi byinshi, kandi nta kanyoni kagwa hasi ngo Data atabizi. Ngo mwebwe rero muruta kure inyoni zose. Ngo n'umusatsi wo ku mitwe yanyu urabazwe. Imana irawuzi imibare, wose urabazwe. Yamenya
umubare w'umusatsi wo ku mutwe wawe hanyuma ntamenye n'akariya kagorane gato uhura nako? Uretse ingorane nini, Imana hano irakubwira ngo irazi byose, wowe iringire gusa. Nta n'umwe azi umubare w'umusatsi ku mutwe wawe, ariko ngo Imana irawuzi. Bivuga ngo n'akariya kantu gato, n'akiriya kintu kinini, biriya byose bigukanga, Imana irabizi. Irashaka ko wizera, hanyuma ikabikunyuzamo, ukabisohokamo, uhesha Imana icyubahiro. Reka rero dukomeze mu kurangiza. Murabizi yuko ubutumwa bwiza bwa Matayo n'ubutumwa bwiza bwa Mariko, bwombi ubwo butumwa bwiza burangizanya n'ijambo rimwe risa. Matayo ibice 28 nico gice cya nyuma kirangiza ubutumwa bwiza bwa Matayo, n'umurongo wa nyuma urangiza ubutumwa bwiza bwa Matayo 20. Bibiliya iravuga ngo dore ndi kumwe namwe. Yesu aravuga ngo dore ndi kumwe namwe mwebwe abigishwa banjye, mwebwe abanyizera, mwebwe intama zanjye, ndi kumwe namwe iminsi yose. Bivuga ngo nuku kwezi k'umunani kwenda kurangira, ni itariki ya 30, ngo ndi kumwe nawe ngo iminsi yose kuzageza kumperuka. Nta munsi numwe Yesu atari kumwe nawe. Satani ashaka kukubwira inyuranye n'ibyo, kuko ni se w'ibinyoma kandi niwe yishe inyuma yo gushidikanya kose n'ubwoba. Ariko Yesu arakubwira ngo witinya, ndi kumwe nawe, nturi wenyine, ndi kumwe nawe iminsi yose, nturi wenyine kuzageza kumperuka. Hanyuma ubutumwa bwiza bwa Mariko nabwo burangira nabwo n'iryo jambo nyine, ngo nuko umwami Yesu ngo amaze kubabwira ngo mugende mubwire ibyamwe byose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azatsigwaho iteka, ngo dore ibitangaza n'ibimenyetso bizagendana n'abizera. Umwami Yesu akabivuga ibitangaza n'ibimenyetso, hanyuma ngo abo kuvuga ngo babigishwa be ngo barasohoka baragenda bavuga ubutumwa hose, ngo umwami Yesu ngo ari kumwe nabo, ngo akorana nabo, ngo ijambo rye ngo ari hamiriza ibitangaza n'ibimenyetso biriherekeza. Nivuga ngo ubutumwa bwiza bwa Matayo n'ubutumwa bwiza bwa Mariko burangiza bukwizeza ko Yesu ari kumwe nawe, ntabwo yigeze akureka. Nimba waramwizeye arakubwira amagambo, nturi wenyine, ndi kumwe nawe. Muri umwaka wa 2020 ubonekamo ibintu biteye ubwoba, ndetse uhatse n'ibindi wenda biteye ubwoba mu gihe kiri imbere. N'umwaka udasanzwe mu mateka y'isi, kuko habaye ibintu bidasanzwe bitigeze kubaho, aho ubuzima bw'isi buhagarara icyarimwe ku isi yose. Ibyo ntago byigeze kubaho kugira ngo bibere icyarimwe ku isi yose. Ibi ni bikwereka ko turi mu gihe kidasanzwe. Ariko muri uyu mwaka 2020, umwaka udasanzwe, uriho urabamo ibintu bidasanzwe n'ibindi bishobora kudutungura umunyari wose. Ariko Imana irakubwira ngo uko byazamuka kose, bikaza nk'uruzi rutemba, bikaza nka tsunami, bikaza nk'imiyaga Katrina n'indi miyaga irahuha muri kino gihe mu bice bya Louisiane muri za Amerika, nubwo ngo ibigeragezo n'ibibazo byaza nk'umuriro uratwika amashyamba ya California, abakurikira televiziyo barabibona, ngo ibyo byose ntibigukange. Nubwo bihari, nubwo bizaza n'ibindi biruta ibyo ubukana, ngo ariko ndi kumwe nawe, nturi wenyine. Humuka amaso yawe, humuka urebe Yesu, n'umwizerwa. Haleluya. Ijambo rye ni ukuri, ntabwo avuga ibitari byo. Wiyambura ibinyoma bya Satani, wima amatwi yawe Satani, hanga amaso Yesu Kristo. Ntabwo uri wenyine, Yesu Kristo yarazutse, ni muzima, muri kumwe nawe. Haleluya. Azagutambutsa iyo migezi y'amazi ikomeye, izo nzuzi zitemba. Haleluya. Azakunyuza muri uwo muriro w'ibigeragezo kandi uzawusohokamo. Haleluya. Uwo muriro nta na kimwe watwitse muri wowe, n'ibirimi byawo ntacyo bizagutwara. Yesu Kristo azakugira izahabu yashize mu inkamba umaze kuva muri uwo muriro. Menya yuko muri ibi bihe uko bimeze kose, n'ibihe turiho turaganamo uko bizaba bimeze kose, Yesu Kristo umucunguzi wawe arakubwira ngo nturi wenyine, turi kumwe, witinya. Reka dushime Imana. Urakoze Mwami kuri iri jambo riduhumuriza ko tutari twenyine muri iyi si iri mu bintu biteye ubwoba, aho isi igenda ituma
ubuzima bw'abantu bugenda bukomera, bigatuma mwami n'indangagaciro z'amasosiyete atandukanye y'abantu zigenda zivaho, aho abantu bakomeza kuba abanyamugendaho, abantu benshi bagata umutwe. Reka mwami iri jambo rihumurize buri muntu wese uzaryumva, amenye ko muri iyi si ya none ntabwo ari wenyine, ko Yesu wamucunguye, Yesu wamukunze isi itararemwa, ntabwo wigeze umutererana. Nakwiringira, nakwizera, uzamuyereka mu bikomeye, azakubona, ntabwo uzabura guseruka, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ukeneye kurushaho gusobanukirwa? Urifuza inama? Waduhamagara kuri 0784261800 ndetse na 0788460055 cyangwa ukatwandikira kuri info@btelchurches.net.